Murakaza neza kuri uyu muyoboro wanyu ugamije kubagezaho amakuru y'ingirakamaro ku ikoranabuhanga cyane cyane ku bumenyi bujyanye n'imari shingiro by'umwihariko cryptocurrency. Uyu munsi turaganira ku mbuga n'ama app atizewe ari scam agamije kwambura abantu amafaranga yabo. Nk'uko tumaze iminsi tubibona, hari amavideo menshi mugenda mubona kuri YouTube batangariye ama app ngo ari gutanga amafaranga, ariko by'ukuri hari ababa bagamije gucuruza, ariko application bari kubabwira zimwe muri zo ari scam. Niyo mpamvu tugiye kuganira kuri ino ngingo, tunarebere hamwe izi application uko ari eshanu n'uburyo bashobora kugutuburiramo. Hanyuma inyuma nidusoza turareba inama rusange ukwiye kugenderaho wirinda izo application z'ibihuha bagenda bakubwira ngo ziri gutanga amafaranga. Nyamuneka hari ibintu biba bitumvikana, umuntu akakubwira ngo app ngiri kubwira guha 5,000 ngo ku munsi ngo nta gishoro washyizemo. Izo application mujye muzirinda. Niyo mpamvu nateguye ino video kugira ngo tuze kuganira kuri ino ngingo kandi tunayisobanukirwe neza. Nuza gusoza ino video kandi ugakurikiza inama turi kubwire, ndizera yuko iki kintu kitazongera kukubaho, ndizera yuko utazongera kugongwa n'ubusikama cyangwa se ube wahomba amafaranga yawe. Niyo mpamvu twateguye ino video. Reka mbanzemo ikaze umuntu wakanze subscribe, uri umuntu w'ingenzi, navuga ati uri umuntu w'umugabo. Nanone kandi nkongera ngaha ikaze umuntu mushyashya kuri uno muyoboro, nawe ni umuntu w'ingenzi, uri uw'agaciro kuba ukiritse kuri ino video ukaba witaye ku bikubiye muri ino video. Ndizera ko nawe iri bukugirire umumaro, kandi nawe wibuke gukanda subscribe wiyandikishe muri uno muryango mushya wa YesTV Rwanda. Ni iby'ingenzi nawe niba uje kwinjira mu isi ya cryptocurrency. Mbibutsa by'umwihariko hano tuvuga cyane cyane kuri Pi Network amakuru agiye atandukanye, ibyo dukwiye gukora n'ibyo tugakwiye gukora kugira ngo ririya faranga natwe rizatugereho. Reka dutangire isomo ryacu turebera hamwe app eshanu ziri scam utagomba gushoramo amafaranga yawe yose, cyangwa se kabone nubwo bataguha amafaranga, yewe n'umwanya wawe nawo ni ingenzi. Ntabwo ari byiza kubaha nta musaruro bari buguhe. Reka duhere kuri app ya gatanu. App ya gatanu ni app yitwa Lucky Coin. Iyi Lucky Coin impamvu ari scam, iyi app yizeza abantu ko bakina imikino runaka bakabona cryptocurrency, ariko ibyavuyemo mu mikino yabo bigahita byoherezwa kuri wallet ya scam. Byumvikane yuko hano aba ari scam, nta kintu kizima kiba kirimo. Bakubeshya yuko biri bukunde, ugategereza amafaranga ugaheba. Hari igihe baba banayakwereka ugakina ubireba ko uri buyinjize, ariko wajya kubikuza bikanga, bakayohereza kuri scam. Iyi application rero nayo muyiteho, nyamuneka ntihazagire umuntu ugongana nayo ngo ayiteho umwanya ari kureba ibyayo. Nunabona video yayo kuri YouTube, nakugira inama yo kutayireba kuko nta kintu izakumarira usibye kugutwara umwanya wawe. Indi ya kane rero niyo twakita wallet connector. Iyi nayo impamvu ari scam, hari app zivuga ko zihuza wallet yawe na za marketplace, nyamara ziba zishaka kwiba imibare yawe
y'ibanga. Nyamuneka aka kantu mukumve neza, abantu mugenda mwuzuza imibare y'ibanga ugasanga mwashyizemo password ya email, ugasanga washyizemo bagutegetse gukora verification mugashyiramo amarangamuntu yanyu, nyamuneka muri kwishyira mu kaga gakomeye cyane, ntabwo ari byiza. Niyo mpamvu ku musozo w'ino video turi kugira inama y'icyo ugomba gukora ukirinda zino scam, hato utazashiduka n'ibyawe byose wabihombye wagiye mu scam kubera amakosa yawe. Niyo mpamvu ugomba kureba ino video paka irangiye. Ikindi kandi ugomba gukora mbere yo kudownloadinga ino application, banza usome review z'abandi mbere yo kuyikoresha ino app nshya. Hepfo hari ahantu ugiye kudownloadinga bakwereka review, bivuze ki ni abantu bayirebye, urebe kandi n'abadownloadinze. Ibyo bizaguha amahirwe yo kumva ko ari scam cyangwa atari scam, ariko bivuze yuko ntabwo bivuze ko ni scam, kuko iyi ngiyi bigamijwe gutwara imibare y'abantu y'ibanga kugira ngo bazagucucure n'utwawe. Noneho aho bagutegeka no gushyiramo nimero ya banke tayari bazashiduka n'utwawe turi kuri banke batujyanye. Ndizera ko iyo byumvikanye neza. Indi nayo app twavuga niyo bita Bitcash, iyi niyo ya gatatu. Bitcash cyangwa se Bitcoin Cash, sinzi niba ariko wenda bishatse kuvuga, ariko reka tubareke ari Bitcash kuko niko byanditse. Nawe uzajya muri Play Store ubisearching ubirebe umenye ibyo ari byo. Impamvu ari scam rero, yiruka ivuga ko yaguha amafaranga utanze make cyane, investment bonus. Byagaragaye ko izimira abantu barangije kwishyura. No kuvuga ngo iyi ngiyo yirukanyira kukubwira ati shyiraho amafaranga makeya. Nyamuneka hari ibintu mwitiranya. Ari igihe umuntu atangira avuga ati reka nshyireho makeya, wenda bakagusaba nk'igihumbi, utekereza ko niba tubaye miliyoni dushyiraho igihumbi, ubwo urumva ayo mafaranga ntangahe. Ikindi, niba ushyizeho icyo gihumbi ejo ukajya ku yindi bakaguca igihumbi, urumva abaye angahe? Saba ibihumbi 2 n'umwanya wawe batwaye, kandi icyo gihumbi nyamara hari ibindi wakagikozemo. Hari na application nzima nazo tuzazireba, wagashoyemo icyo gihumbi ukinjiza amafaranga bitabaye ibihombo. Ni byiza yuko rero ugomba gushaka amakuru yose ashoboka ukareba ikizima akaba ari cyo ukora, bitabaye ibyo uzahomba amafaranga uhombe n'igihe cyawe. Ikindi nakubwira rero, ntukajye wibeshya ku mishinga ivuga ko iguha inyungu zifatika, kuko none se urugero wenda washatse kuvuga ngo ushoramo igihumbi, ngo ku munsi ngo ushobora kujya ukorera ngo ibihumbi 4. Ibyo bintu ntabwo bibaho. Washoye igihumbi ku munsi uzajya winjiza ibihumbi 4. Guys, natwe tujye dushyira muri logique, tunatekereze neza ibintu bidashoboka, tubyihorere. Ntabwo ibyo bintu bibaho. Utushora igihumbi ukabona ibihumbi 3. Ese nyiri uwo mushinga we azungukira he? Ugomba ku byose kubitekereza ukamenya aho uva naho ujya. Ndakeka iyo ngiyo nayo yumvikanye. Indi nayo niyo bita cloud mining. Iyi nayo impamvu ari scam, izi app uyikoresha na smartphone yawe, ntukoresha amashanyarazi, nyamara nta mubyizi ukura mu buryo wita gucukura cyangwa cryptocurrency. Okay, sinzi niba wenda hano byumvikanye neza, ndagira ngo masome neza. Ukuvuga ngo izi app nyine ni iyi ngiyi cloud mining app, nyine yo hazamo ku mining, ariko hano bakatubwira ngo izi app
zigukoresha nka zigukoresha nka smartphone yawe nk'ukoresha amashanyarazi, nyamara nta mubyizi ukura mu byo witaga gucukura cryptocurrency. Cyangwa muri kubyumva neza hano. Inama: irinde app zivuga ko ucukura amafaranga nta bushobozi buhambaye ufite. Cyangwa muri kubyumva. Wenda hano twavuga nko muri Pi Network nk'uko ducukura nyine, ariko icyiza cyaho ni amafaranga nyine turategereje twese, nanjye nyirimo, tuzareba niba ari scam. Gusa nayo hazamo gucukura igihe kinini cyane, tumaze imyaka 5 ngira ngo ducukura bamwe muri twe. Ni byiza yuko rero ugomba gukora isesengura ryawe muri bino bintu. Iyi yari app ya kabiri. Reka tujye kuri app ya mbere. App ya mbere niyo bita Pi Wallet Pro. Pi Wallet Pro ni application iba muri Pi Network, ariko nanone iyi Pi Wallet hariho abantu bayiyitirira bavuga ko ifasha abantu kwimura wallet zabo bakazijyana. Impamvu ari scam rero, iriganya abantu ivuga ko ari wallet yemewe na Pi Network, ariko ni app y'abatekamutwe bashaka kwiba imibare y'ibanga, private key. Cyangwa wabyumvishe neza. Ahangaha niyo bakwibye private key na Pi zawe ubu zihombye. Niyo mpamvu ugomba kuyirinda nyamuneka. Ahangaha wenda reka tuvuge ku bantu ba mininga muri Pi Network. Ufite account muri Pi Network, ino Pi Wallet Pro ni ngombwa yuko ugomba kuyirinda igihe cyose umininga. Aha rero icyo twakubwira ni uko ugomba gukoresha app yemewe na Pi Network nka Pi Browser cyangwa Pi Wallet ya nyayo. Ibyo nabyo tuzareba ukuntu dushobora kubisuzuma bya nyabyo, tukamenya iyo tugomba gukoresha n'iyo tugomba gukatira. Ibintu biroroshye, urasuzuma wifashisha izindi website ugamenya ko iyi application ari scam cyangwa se atari scam. Ibyo byose tuzabirebera hamwe niwemera kubana natwe ukiyandikisha muri uno muryango mugari wa Yes TV Rwanda. Uzagenda wunguka byinshi cyane, byinshi, kuko turacyari bashyashya, nibwo tugitangira. Twiyemeje kubagezaho amakuru meza kandi yizewe. Ndizera ko aha byumvikanye. Ndizera yuko rero application rero zari izo ngizo uko ari 5. Hari n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye, ariko twabahitiyemo zino 5 kugira ngo mutazagwa mu mutego wa application zitari za nyazo, zikwibira amakuru, zikakwibira amafaranga na time yawe ikagenda wakabaye uri gukora ibindi. Aha rero reka turebe icyo ugomba gukora rero mu kwirinda zino application. Ugenzurane ikigomba cya mbere, inama ya mbere, jya ugenzura neza ama-app ukoresha kuri Play Store cyangwa App Store. Wige review mbere yo kwishimira application. Ngira ngo nabibasobanurira ahangana nanabibabwiye mbere yuko uyidownloadinga kuri Google Play cyangwa se App Store. Banza urebe review zayo, nusanga ari nkeya menya ko iyo application attention utitonze uzahomba amafaranga, uhombe umwanya, uhombe n'ama account yawe amwe namwe. Ikindi cya kabiri, jya wirinda gutanga imibare y'ibanga, private key, nkuko twabibonye hariya muri Pi Wallet. Umuntu gusaba private key, nyamuneka
ni akazi kawe, nuyitanga uzahomba n'ibyo ufite wari uzi ko ugiye kunguka byinshi. Ku mbuga cyangwa app utizeye neza izo mbuga cyangwa se izo application, key yawe ugomba kuyigumana. Igihe bayikubajije jya ushyiraho akabazo, banze witondere ibyo bintu utazahubuka, hanze hari abatekamutwe benshi cyane. Ikindi cya gatatu, gira amakuru ahagije mbere yo gukora ishoramari, ukirinda ibyo udasobanukiwe neza. Aka kantu guys, umuntu araza akakubwira ati application ikora gutyo igakora gutyo, ukagendera ku byakubwiye, nyamara ashobora kuba ari gucuruza yishakira views, ariko nyamara nawe nta zindi nyungu yabonyemo, ahubwo ari ugushaka gucuruza, ariko nyamara icyo kintu nta makuru ugifitiye ahagije, wagendeye ku ya wa wundi wari ufite inyungu runaka ashakamo ugashya. Irinde rero shakisha amakuru yawe mbere y'uko ushoramo ishoramari ryawe, ubikore wizeye. Ntabwo ari byiza kujya mu bintu udasobanukiwe. Niba utazi ikintu sobanuza. Ikindi hano twakugira inama rero yo gukoresha platform zizewe nka Binance cyangwa Pionex cyangwa izindi zifite ibyemezo mpuzamahanga. Icyo cyemezo kandi gikora neza. Nabyo rero niba mushaka gusobanukirwa kuri izi zose application nziza, byose murabitwereka, murabitubwira muri comment. Ni ingenzi cyane kuko namwe nimwe muduhereza ibyo tuvuga, dushingira ku byo muba mwatweretse, mwatubwiye, mwadusabye. Mutabidusabye ntabwo twamenya ko mubikeneye. Ni byiza yuko rero utubwira muri comment ikintu ukeneye. Ikindi cya gatanu rero, hamagara abahanga cyangwa ubaze itsinda rya Yes TV Rwanda. Ni ukuvuga ngo ushobora kutubaza muri comment icyo udasobanukiwe, itsinda rya Yes TV Rwanda twagufasha. Ibyo nababwiye nyine kwandika muri comment ukatubwira ati ibi ntabwo mbisobanukiwe, turagufasha ku buntu nta kiguzi. Igihe ugize ikibazo ku mishinga runaka cyangwa se ama application runaka, banza utubaze, cyangwa se niba hari undi muntu wawe ubizi, ugire gute umusobanuze, agusobanurire mbere yuko winjira muri ibyo bintu. Nyamuneka, imbuga nkoranyambaga zirimo imitwe myinshi, zirimo abatekamutwe menshi, zirimo abajura bahagije cyane. Rero utitonze uzahomba cyane, ibyo ufite byose uzashya. Icyo rero twababwira tunasoza ni uko twifuje kubafasha, kuba abahanga no gukoresha ikoranabuhanga neza. Icyo naforezaho, twifuje kubafasha kuba abahanga no gukoresha ikoranabuhanga neza kandi umutekanye. Niba hari ikibazo gusoza inkuru no kunguka ubumenyi, subiza. Niba hari ikintu wungutse mu gusoza ino nkuru yacu, cyangwa se ubutumwa bwacu, cyangwa se ino nama yacu, dusubize, tubimenye usubiza kuri like, comment, cyangwa se ukande subscribe niba utaranayekanze kuri Yes TV Rwanda. Turahari ngo tugufashe, uruwacu ruwanyu. Ni byiza yuko rero twubaka ubumenyi bw'ejo hazaza bushingiye ku bukungu. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. By'umwihariko umuntu ugeze ku musozo w'iyi video we, sinzi icyo navuga. Ciao ciao. Tujya imbere ntabusubira nyuma, ubwenge bwacu tuzabukoresha neza. Amateka mashya dufata mu biganza. Yes TV niyo nzira yo guca imihanda, bimenye neza, twubaka ahazaza. Ikoranabuhanga
ikuremye